Akani agace kamwe k'akagari ka Mburabuturo ni mu murenge wa Mukarange akarere ka Kayonza. Abaturage baho bavuga ko hashize imyaka itatu hageze umuriro w'amashanyarazi ariko siko ingo zose zicana. Abashoboye kwishyira hamwe batanze amafaranga bageza amashanyarazi mu ngo zabo ubu baracana. Abandi insinga z'amashanyarazi zicaye hejuru y'inzu zabo, ikibazo ni ubushobozi. Biragoye cyane ku muntu biragoye. Terekangira ngo nk'abacuruzi n'abakozi ba leta naho umuntu ku giti cye kugira ngo yikurure biragoranye. Ku badashoboye kugeza umuriro w'amashanyarazi mu ngo zabo kubera ubushobozi cyangwa imiterere y'aho batuye, bagirwa inama yo gukoresha umuriro uturuka ku mirasire y'izuba. Ubu buryo ngo burahendutse ku muturage utishoboye. Ibi byemezwa na Nsabimana Celestin umaze ukwezi n'igice akoresha umuriro uturuka ku mirasire utangwa na sosiyete B-Box ikorera mu Rwanda. Nakoreshaga buje ku buryo buhenze. Ku munsi nakoreshaga buje ebyiri, nkishyura amafaranga 3,000. Icyo gihe nacagingaga telefoni yanjye n'iy'umugore yabaga ihagaze amafaranga 1,600 nibura mu kwezi. Hanyuma nashyiraho na radio ugasanga birakabakwa muri hafi 6. Hanyuma nje kumenya rero B-Box nsanga nyikoresheje naba nkatukiwe kuko yo iri hasi cyane ku mafaranga nakoreshaga. Niba nakoreshaga 6,600 B-Box nishyura 3,900. Mu mihigo y'akarere ka Kayonza y'uyu mwaka harimo nuko aka karere kazaba kagejeje umuriro ku baturage nibura 4,000. Ni umuhigo utoroshye ariko ubuyobozi bw'aka karere bwemeza ko buzabifashwamo n'abatanga umuriro uturuka ku mirasire y'izuba. Nduwibambe Konsore ni umuyobozi w'akarere wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu. Ngira ngo ubu tugeze ku kigeranyo kigera kuri 24% y'abaturage bafite umuriro, ariko nk'uko icyerekezo kimeze turifuza yuko byibura tujya kurangiza uyu mwaka hari aho tugeze hashimishije. Nubwo wenda twataragera kuri cyageranyo tuvuga yuko 70% twaba tuyigezeho, ariko ku bufatanye n'aba bashoramari haba ari iyi kampani ya B-Box ndetse n'abandi bafite iyi gahunda y'amashanyarazi akomoka ku mirasire y'izuba, twumva ubukangurambaga twarabutangiye kandi twizera yuko uwo muhigo wo tuzawesa. Sosiyete itanga umuriro uturuka ku mirasire y'izuba mu Rwanda B-Box kuri ubu igejeje ku baturage 25,000 mu gihugu hose ndetse n'abagera ku 1,000 mu karere ka Kayonza, by'umwihariko ivuga ko izakora ibishoboka byose kugira ngo abaturage bagerweho n'umuriro mu buryo buboroheye. Monique Keza Katumwine ahagarariye B-Box mu Rwanda. Turimo kwegereza abaturage umuriro kubera ari gahunda ya leta. Kwegereza abaturage ni babaye katadoba, ariko na cyane cyane abantu batangiye B-Box baje mu Rwanda babona ari ikibazo kinini cyane hano mu Rwanda, baravuga ngo badutere inkunga, atari gutera inkunga ariko batangira icyo gikorwa cyo guha abaturage umuriro uciriritse bashoboye kuwishyurira. Dufite gahunda nyinshi cyane ziri muri pipeline ukuntu twareba uko umuturage wese uwariwe ashobora kubona uyu muriro wacu. Ni ibintu byinshi turimo gutekereza, ni gahunda nyinshi turimo kubishakisha kugira ngo buri munyarwanda wese ahari ashobore kwafodinga kubona umuriro wo turimo kuzana. U Rwanda rwihaye intego yo kuba rwagejeje ku baturage umuriro w'amashanyarazi nibura ku gipimo cya 70% mu mpera z'umwaka w'ingengo y'imari wa 2017-2018.